Uretse gato, nenge kuvuga ngo umushumba ni so. Na manager Cyusa ari he? Ko ndabamenyera ku mutwe, nawe uri hafi gakuba nka manager wawe. Manager nahaguruke, haguruka pa. Hari indirimbo yo muri ADEPR nkunda, mushobora kuba muyizi, muyimfashe. Ni iki gitumye ibise bigufata? Curanga papa, ni ukomeza uhagaze. Hello, hari ikintu Imana imbwiye papa, uzobyara utabazwe. Nta tegeko. Ariko nawe ibintu byo kwiba imbwa y'umuturanyi ukayibaga ukanayirya wenyine ntunamuyeho, nabyo ni ikibazo. Ari kumwe n'umuvandimwe, nibahaguruke. Ihagarike gato, haguruka pa. Muri showbiz tugira ikintu bita uburyarya. Aba bantu ni inshuti. Uyu mugabo acuruza cercueil, imva. Chita ntaramubera umukiriya, ubwo si uburyarya? Kwanza we hari ibintu nza numva abantu bosa bagahuza n'ibintu. Yicarire pa. Hari ukuntu uza wigana Uncle Austin, bankubwiraga twumve, ariko azavuga iki? We asa muvuge n'ibyanga n'ibyo. Azavuga ngo 102.3 Kiss FM, Kigali's number one heavy station live. Akira, urashaka ngo umeze gutyo cyangwa gute? Like that, like I can sing like this: mbyutse ntakubona, ese ubu nabambaye uwande? Baby, and love is my medicine. Thank you. Ariko Imana, muze mwemera Imana ni umukozi w'umuhanga, ntiyokwima ubwiza ngo ukwime n'impano. Nshaka kubaza ikibazo bitari. Ndi tayari. Iyo wumvise ijambo RBA wumva iki? RBA? Yego. RBA aba ari nk'iki? RBA? Yego. Menza ari ikigo gishinzwe ubugenzacyaha. Gishinzwe ubugenzacyaha. Okay, niko byumva. Iyo wumvise ijambo Visit Rwanda bishatse kuvuga iki? Visit Rwanda? Yego. Visit Rwanda? Yego. Ariko menza ari umujyi wa Kigali. Ni umujyi wa Kigali. Okay. Iyo wumvise ijambo RIB bishatse kuvuga iki? RIB? RIB. RIB? Yego. RIB aba ari nk'iki? Ni ahantu ujya uribona? Naho njya ndibona kabisa, ariko menza ari urukingo rw'amatungo. Motherfucker. Akasanga naye. Taking this lady free. Kama kwesi omukyalo nankule wa ddembe. Vincent, wakinnye umupira? Yakinnye umupira. Wakinaga none se mu mupira w'amaguru habanzamo abakinnyi bangahe? Habanzamo abakinnyi batatu. Batatu. None se umukinnyi avamo bamuhaye ikarita isa gute? Avamo bamuhaye ikarita y'icyatsi. Ni ryari uheruka kurira rero ubona? Ni ryari biheruka kukubukarira amarira pe menshi? Ni ryari? Na mu gitondo narize. Reba byagenze gute rero? Ndi kurota. Nywaga nguvu yo yanyweye mukoro. Cheka gasoma inguge. Urakaba iyo nguge wacahawe. Sasa reka twongere tubwizanye ukuri. Imana yaremye isi n'ijuru, ibyara umwana umwe. No, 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 no. Noneho ukodesha umaze kugeza 10. Ku mutwe wawe se wambaye iki? Nambaye idarapo rya FPR. FPR. RPF urayizi? RPF yo nayo nzi. RPF ntayo uzi kandi uyambaye? Njye nazi ko yita FPR. Mbere yo kuvuga Noneho mbere yo kumuhereza ijambo, dufite perezida wacu w'umuryango. Nibo babyemera, sibyo? Nimwe mumuhereza ijambo. Wabyemeye? Sawa, genda shenza. Bwana apewe sifa. Umuntu ari nyogosenge aba ari umugore, iyo ari umugabo aba Senyenge. Nuje no kwicara hasi. Abasenyenge. Ako ntunkubite mana. Want peace. I want problem. Uba umuntu w'umugabo waryamanye n'umukobwa wawe. Oya. Njyewe ndi umugabo. Njye sindi imbwa. Komeza ubwo bubwa bwawe. Nkamutera inda. Iyi ni imbwa byo. We, ninde wapfuye ninde? No, no, no. Niyo mpamvu nk'igikomanga nshima Imana. Cyabura nkanywa amazi nkashima Uwera. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko. Tubereza akabazo k'amatsiko. Ama the Black, uheruka kunywa Fanta ryari? Fanta orange cyangwa Sprite cyangwa citron? Funsi. Fu. Umva rero, uyu ni nyokobuja guhera ino saha, uyu ni nyokobuja. Ah, ubwo nanje nari ngeze ngo ni umugore wawe gusa, ibyo kumabuja nabyo arahita bitangira mu izi minsi, wareka akazahera nko mu kwa kabiri. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Funsi. Nzanira Fanta mwana. Sitirikonje runini ritiku. Fanta byemerekera kuyinywera, reka nze musubize icyo gisubizo. Pfundura. Igihe mperukire kunywa Fanta hashize isegonda rimwe. Twarakodeshaga tukaba dufite aba subscribers. What did you just? Subscribers. Oh my God. Biyongera buri munsi, n'ubu mbasaba ko aba subscribers Tumiwe. Yesu. Rire boba. Aba subscribers. Ndabona noneho wabaye ba Diamond neza neza. Oya, abo ni abantu fata urutare ukarugereranya n'ikinonko. Tumiwe. Bivuze ngo uragereranya na ba Diamond. I come look at this. Urafata ibuye naryo ry'isarabwayi ukarigereranya n'ikinonko nacyo cyanyagiwe. Super ntabwo ari umuntu upfa kugereranywa n'abantu abo ari bo bose. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ndi kubona imbwa. Iki uwo ni nje rero. Ibyo nyine ubimbwira muri salo. Kandi uri kubona ndi imbwa. Mbese? Ndi imbwa. Ndi imbwa. Umuntu w'umugabo imbwa sha. Iyi ndi imbwa, none si reka nze nkwereke ukuntu ndi imbwa. Nanjye nkabindi. Icya mbere. Twese turi imbwa. Icya mbere. Iyi ntabwo akubeshya. Reka gasoma inguge. Urakaba iyo nguge wacahawe. Yego, baravuga ati uyu mwana tumukurikije twaba tudashima, bahita bavuga ati icyo twasabye Uwiteka aragikoze. Ya niyo mpamvu ndi ikinege nyine. Mama ntabwo uramutenguha cyangwa papa? Ntabwo bishoboka. Iyo aba mbona amutenguye ari kubyara undi, kuko ntabwo yari ari muri onapo. Ariko narumvishe sha ngo bagiraga n'ibibuno, ngo bacuruzaga n'ibibuno, ngo bagiraga amanyo, ngo bagakwitaga amanyo, bigira gutya bigira gutya. Ngo ubwize ukuri. Amabuno baragagurishaga nabo. Umushahara gwa mbere nzakuguramo inyo. Ariko mu nda ya nyoko ntiwaja gucubangana bakakumva mu nda. Niko ye, urimo urarya? Ariko ubu muba mwumva nk'ubwonko ingufuri bukoresha butondekanya amagambo avamo interuro yo kubasubiza mubajije ubusa, butakabaye butekereza ikindi gikorwa cy'iterambere. Bitwaye iki se? Nta soni. Ariko se Papa Sava, nk'ayo magambo yose ududubiza uyakuye he koko? Wowe se ukuye hehe ayo ngayo utondekanyije umbaza ubusa? Urambaza ngo ndimo ndarya, ntabwo ubibona? None se usanze ndimo gukata urwondo rwo guhoma inzu? Ubu ndimo ndashituriye nk'ibirondwe. Mbese niba ndi umugore wa bosi ntibivuga nyine ko ndi nyokobuja? Ari aka kanya ugeze muri runo rugo guhita wumva waje no mu by'abamabuja se? Yes. Ugenda ukuvuga nyine ko aricyo bisobanura. Tegereza hano, si nuko bapfaga kwihura mu buyobozi. Sheri. Wamubwiye se ukuntu gahunda zihagaze? Nshaka no gupfa kuza ariko wasama ngo ni umumabuja. Nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? N'umuntu wapfuye yiyahuye wamugiriye inama? Tuhuriye mu nzira yiyahuye, namubwira nti jyewe ikintu cyatumye wiyahura ni ubujiji wakoresheje, nkamukubita. Namara kumukubita simwica, ubundi namara kumukubita nkamubwira nti ngaho genda nanjye ndagiye. Shagenzi benshi biyahuye nzi. Bande yitwa nde? Ushobora kutwibutsaho gatoya cyane cyane iriya filozofi? Filozofi twaganiyeho. Turashize none. Filozofe. Cyapa. Komeza Big Boss. Satani yari igiki imbere y'Imana? Nose watega amatwi. Ntega amatwi kugira ngo numve Satani. Reka mbwire Satani. Reka mbwire ntuze we. Reka mbwire. Njye ndakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ariko Satani yari Arabona Satani uri mu Amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Dushobora kuvuga corona hakaza igituntu cye. Amaye nka data turashize none. Si ngibyo. Si ibyo tubabwira. Unywa inzoga kubera iki waziretse? Kakubayeho. Yampaye nka ruza ndekwe turashize. Ariko biri tureke ikiganiro. Ndi single ariko mfite umwana. So ubwo urumva ndi umufiye pere. Ndumiwe koko. Ndumiwe! Ndumiwe! Olivier. Umukoko ariko ntaribi. Oh. Abo kubyina tugakesha amaka mu gitondo muri. Olivier, fungura amaso yawe. Wakoze cyane Ese kwitabira. Ibya mbere wagororaga umuhogo. Ku bintu nanjye nkamuha ibintu tukabyara se bintu. Nawe nyirabintu. Yewe. Ariko ikibazo cya mbere ndi bukoze, ndakubaza ngo how do you feel? I feel Peter. Si ni ibiki? Imana ijya iguha umugisha rwose. Cyane, uzisabira uwawe, wanjye ndawufite. Yewe rwose, niyo nabona iya 4G iPhone 3. Egera hano, reba abantu. Uru ni urugero rwiza rw'umusore uterura ibyuma ariko wanze kureka igikoma. Icara papa, nawe ngwino. Uru ni urugero rwiza rw'umusore uterura ibyuma ariko wanze kureka indaya.